الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. تكونيرد شبير الله سبحانه وتعالى أما هرون ميجيشا إساكار يكون هم محمد صلى الله عليه وسلم نبي ونبسانجنا جندوبي abamukurikiye n'abazakomeza kumukurikira mu nzira y'ukuri kugeza ku munsi w'imperuka. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko natwe yazaduha kuba muri abo ngabo. Allahumma amin. Bafandimwe w'Islam, isomo tugiye kurebera hamwe kuri uyu munsi ni ugusobanukirwa bid'a icyo ari cyo. Turabwirwa buri gihe bid'a, ariko ntidusobanukirwe ngo ni iki, cyangwa se tumenye umurongo watuganisha ku gusobanukirwa iyo bid'a icyo ari cyo. Kuko ni kenshi twerekwa ibikorwa tukabwirwa ko ari byiza, ariko bikagorana kubitandukanya na bid'a ndetse n'ibikorwa byemewe gukorwa mu Bisilamu. Bityo rero insha Allah turi buze kuza gusobanukirwa umurongo wadufasha gusobanukirwa igihimbano mu Bisilamu ndetse n'ububi bwo gukora ibihimbano mu Bisilamu aribyo bid'a, hanyuma n'ingaruka zabyo mbi mu Bisilamu ndetse no ku muntu ku giti cye wakoze ibyo bihimbano cyangwa se bid'a. Hanyuma nitujya gusobanura bid'a turavuga tuti ma uhditha fi ddini ala khilafi ma kana alayhi an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama wa ashabuhu min aqidatin aw amalin. Bid'a cyangwa se igihimbano ni ikintu gishyashya cyashyizwe mu dini, cyashyizwe mu Bisilamu, ariko kikaba gihabanye neza neza n'ibyo twazaniwe n'intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndetse n'abasahaba we radiyallahu anhu. Cyaba gifite aho gihuriye n'imyemerere y'umuntu cyangwa se ari igikorwa cyaje mu Bisilamu. Ni ukuvuga ngo habaye hari igikorwa gitandukanye neza neza n'ibyo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatweretse, gitandukanye neza neza n'ibyo abasahaba radiyallahu anhum batugaragarije, cyaba ari imyemerere cyangwa se ari igikorwa gisanzwe, icyo ngicyo cyitwa bid'a. Icyo cyitwa bid'a. Ash-Sheikhu Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala nawe aradusobanura bid'a akavuga ati ibadatun an tariqatin في الدين مخترعة تضاهي الشريعة يقصد بالسلوك عليها المبالغة في التعبد لله سبحانه وتعالى. ara sobanura bid'a akavuga ati ngo ni nk'igikorwa icyo ari cyo cyose mu dini gitandukanye n'ishusho y'Uwisilamu cyangwa se n'inzira twazaniwe n'Uwisilamu bwacu, hanyuma mu kugikora hakaba harimo gukabya bitandukanye n'ibyo Uwisilamu bwatugaragarije, mbese ntabwo harimo kugarukiraho Uwisilamu bwatubwiye kugarukira, harimo no kurenzaho. Hanyuma ubikoze akavuga yuko arimo arabikora kugira ngo ashimishe Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Hanyuma uwitwa As-Suyuti rahimahullahu ta'ala nawe ari gusobanura bid'a yaravuze ati ibaratun an fi'latin tusadimu ash-shari'a bil mukhalafa, ngo ni igikorwa icyo ari cyo cyose cyiza kikagonga amategeko y'Uwisilamu cyangwa se kigasa nk'ikinyuze inyuma y'amategeko y'Uwisilamu aw tujibu at-ta'ati 'alayha bi ziyadatin aw nuqsanin, icyo gikorwa kikaba gisa nkaho cyari muri bya bindi twemerewe gukora ariko niyongera kuri ibyo ngibyo zabaye nyinshi cyangwa se umuntu yagabanyijeho igikorwa akigira kigufi. Hano turagenda dutanga n'ingero bi'iznillahi subhanahu wa ta'ala. Turacyarimo turiha ishusho y'icyitwa bid'a ni igiki. Turaza gusanga yuko ari ibikorwa byaje ari bishyashya mu Bisilamu, byaba ari inyongera ku byo dusanzwe dukora byemewe cyangwa se twagabanyije ku byo twari dusanzwe dukora byemewe cyangwa se si inyongera, nta nubwo ari ukugabanya, ahubwo ni ikintu gishyashya cyaje kiri hakurya ibyo twari dusanzwe dukora. Hanyuma Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala yaravuze ati albid'atu shar'an dhabituha, bid'a mu Bisilamu ikizayikwereka ni ikihe, at-ta'abbudu lillahi ta'ala bima lam yashra'ahu Allah,
ngo ni ugukora ibada ukoze ibyo Allah subhanahu wa ta'ala atigeze akwereka gukora. Ni ukuvuga ngo ukoze ikintu cyise ibada, hanyuma iyo ibada ntabwo ariko Allah yayikweretse, ntabwo ariko Rasul yayikweretse. Wa in shi'ta faqul, wenda mu yandi magambo ushobora kuvuga uti at-ta'abbudu lillahi ta'ala bima laysa alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, ngo ni nko gukora igikorwa ukacyita ibada ihabanye niyo Rasul sallallahu alayhi wa sallam yakoze. Biratandukanye, ni ukuvuga ngo wowe urimo urasari bitandukanye n'uko Rasul yakoraga iswala, wowe urimo urakora azkar bitandukanye n'uko Rasul yakoraga azkar, uri gusoma amadua bitandukanye n'uburyo Rasul yasomagamo amadua. فكل من تعبد لله بشيء لم يشرعه الله سبحانه وتعالى أو بشيء لم يكن عليه النبي صلى الله عليه وسلم وخلفاؤه الراشدون فهو مبتدع. ورمون هويس وزاكور جيكوروا أكتيت عبادة أكتيت سلامو إسلامو akagikora mu buryo butandukanye n'uburyo Rasul yagikozemo, akagikora mu buryo butandukanye n'uburyo abaswaba bagikozemo, uwo ngo azabazanye igihimbano mu Uislamu. Bityo rero umwe mu bahanga mu bijyanye na tauhidi, mu docteur ukomeye cyane wigisha muri University ya Kiislamu mujyi wa Madina, yaratubwiye ati bid'atun, ikizakwereka bid'a ku rundi ruhande ni igikorwa icyo ari cyo cyose gishobora gukorwa akakanya, impamvu zacyo zagaragaye ku gihe kimwe imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam no ku gihe cy'abaswaba, hanyuma icyo gikorwa bo ntibagikore, Rasul ntagikore n'abaswaba ntibagikore, nta n'icyari kubabuza kugikora iyo babishaka bari kugikora. Fa fi'luna min ba'dihim bid'ah, twebwe kugikora tuzaba dukoze bid'ah. Dufate nk'urugero, hari ibikorwa bikunze gukorwa mathalan ngo umuntu yaramaze imyaka ibiri apfuye tujye kumusomera idua, abantu bagahamagarana. Icyo gikorwa ni turamuka tugishyize kuri uyu munzani Sheikh yaduhaye, kuko yawise umunzani aravuga ati igikorwa cyose uzashyira kuri uyu munzani uzakwereka ko ari bid'a cyangwa se ari bid'a. Igikorwa cyose ushobora gukora, impamvu zacyo, impamvu z'icyo gikorwa zabayeho cyangwa se zaragaragaye ku gihe kimwe imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndetse n'abasohaba bakaba bataragikoze, nta n'impamvu nta n'icyari kubabuza kugikora gihari iyo babishaka bari kugikora, kandi nta n'uwari kubabuza kugikora, twebwe kubikora ni bid'a. Dufate rero kiriya gikorwa twari dutanzeho urugero, ku gihe kimwe imana ntihari abantu bapfaga se, bari bahari abasoma b'intumwa y'imana barapfaga, bari bahari bapfaga buri gihe. Hanyuma ese byigeze bigaragara yuko hari abaswaba baba barakorewe icyo gikorwa cyo gusomerwa amadua buri mwaka? Ntabwo byagaragaye. Ese Rasul sallallahu alaihi wasallam iyo bikora n'abasohaba cyangwa se bagashaka kubikora, hari uwari kubabuza? Turasanga ari ntawe. Twebwe rero kubikora tuzaba dukoze bid'a. Uyu munzani nawe ku giti cyawe uzawupimireho ibindi bikorwa byawe uzaba ugiye gukora, uvuga uti iki gikorwa ese impamvu zacyo, ibisa nkabyo byaba byarabayeho ku gihe kimwe imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Urasanga naam byarabaye. Hanyuma se Rasul yaragikoze? Ntacyo yakoze. Abaswaba baragikoze? Ntacyo bakoze. Twebwe kugikora birasobanura iki? Birasobanura bid'a. Nubwo hari bamwe mu bamenyi bagaragaza yuko Maulid nta kitwaye mu Uislamu, kwizihiza ivuka ry'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yifate uyishyire kuri uno munzani, kuvuka kwa Rasul si byagaragayeho se? Yaravutse, kandi n'igihe yavukiyeho nubwo bashidikanya wa qawlu rajih, imvugo y'ukuri nuko igihe Rasul yavukiye ntabwo kizwi. Nabagerageza kukigaragaza ntabwo babyumvaho kimwe, ahubwo umunsi yapfiriyeho niwo uzwi, ariko umunsi yavukiyeho nabagerageza kuwugaragaza ntabwo babyumva kimwe. Hanyuma rero tuvuge tuti dufate Maulid tuyishyire muri uyu munzani, impamvu ya Maulid yaragaragayeho ku gihe kimwe imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yari iyihe? Nuko yavutse. Hanyuma we ku giti cye yarayizihije? La, ntiyigeze yizihiza. Abaswaba be barayijihije? La, ntayo bigeze bizihiza. Twebwe rero guhaguruka tukabyizihiza ni bid'a. Ufate n'ibindi bikorwa byari byo byose ubishyire kuri uyu munzani, impamvu zabyo zaragaragaye ku gihe kimwe imana ntiyabikoze, yanze kubikora, n'abaswaba be ntibigeze babikora, Rasul yabikora ntawari kumubuza,
rero twebwe nituramuka tubikoze tuzaba dukoze bid'a. Bityo rero aha ngaha tubitandukanye n'ibindi byo aribyo byose byaza bikagaruka ku muco wacu, byaza bikagaruka ku byo dusanzwe tumenyereye. Ibyo ngibyo uko twabikora kose ntabwo byakitwa bid'a. Bid'a irazi ikagaruka mu dini. Ikizitwa cyose ko cyagarutse mu dini kitari kirimo, icyo kizitwa bid'a. Hadithi ya Aisha radiyallahu anha ratubwira ati mwimana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aravuze ati man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Uzazana mu Isilamu ikintu kitari gisanzwemo, uwo ngo azagisubizwe, kizaba ari bid'a. Hanyuma mu yindi mvugo Aisha aravuga ati man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Uzakora igikorwa icyo ari cyo cyose kidafite ishingiro mu Isilamu fahuwa raddun, uwo ngo azagisubizwe, kizaba ari bid'a. Bityo rero bid'a igaragarira mu bintu bigera muri bitandatu, ngira ngo nabyo tubitege amatwi. Ni ukuvuga ngo ibi bintu uko ari bitandatu nituramuka tubyitondeye insha Allah tuzirinda kugwa muri bid'a. Icya mbere an yakuna al'amala muwafiqan lishari'ati fi sababihi. Igikorwa icyo ari cyo cyose uzakora kigomba kuba impamvu yacyo igiye gutuma ugikora ifite ahantu ihuriye n'Uwisilamu. وذلك بان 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 يفعل الانسان عباده لسبب لم يجعله الله تعالى سببا. نكوفuga ngo hari umugaragu wa Allah ushobora kuba yakora igikorwa akakitirira impamvu iterigeze igaragara mu Islam. Ahanga turafata urugero مثلا ان يصلي ركعتين كلما دخل بيته. Hari umuntu ushobora guhimba impamvu akavuga ati buruko nzajya ninjira mu rugo nzajya nsarira kebyiri, buruko ninjiye mu rugo nsarira kebyiri, buruko ninjiye mu rugo nsarira kebyiri. Kuvuga ngo ahimbye impamvu yo kwinjira mu rugo anayihimbira ibada yo gusarira kazingahe ebyiri. Gusari mu Isilamu ntabwo ari icyaha, ahubwo impamvu igiye kugutera gusari ni iyihe? Kuko ninjiye mu nzu. Ubwo iki kirahita cyitwa bid'a. Iki ni icyambe. Impamvu Uwisilamu utagaragaje wowe ushaka kuyigaragaza ukanayishyiraho ibada izahita yitwa bid'a. Aha ngaha baduhaye urugero ngo nko kuba umuntu buruko yinjiye mu nzu avuga ati ngiye buruko nzajya ninjira mu nzu nzajya nsarira kebyiri, buruko ninjiye mu nzu nsarira kebyiri. Izi rakebyiri zo kwinjira mu nzu Uwisilamu zirahe? Ntazo. Impamvu yo gusarira kebyiri wise kwinjira mu nzu Uwisilamu irahari? Ntayo. Icyo ngicyo rero ni ukucyitonda. Ni ukuvuga ngo rero impamvu iyo ariyo yose ishobora kuba yagutera gukora ibada, iyo idahari mu Uwisilamu wowe iyo ibada ukayikora uzaba ukoze igihimbano. Impamvu y'abantu gusomerwa amadua buruko bapfuye, buruko umwaka urangiye tubihuje n'imyaka bapfiriyemo cyangwa se amatariki bapfiriyemo, mu Buyisilamu iyo mpamvu irahari? Ntayo. Iyo ibada nuramo kuyikoza urabukoze bid'a. Wa mithalun akhar, nurundi rugero law anna ahadan ahdatha eidan lintisal almuslimina fil badr. Abayisilamu bajya kurwana intambara ya Badr walhamdulillahi barayitsinze, hanyuma hakaza umwisilamu akavuga ati buri mwaka buri tariki ihuye n'iriya tariki batsindiyeho iriya ntambara tugiye gushyiraho umunsi mukuru. Ni ukuvuga ngo icyo gihe uzaba uzanye igihimbano mu Isilamu. Impamvu yo kuba washyiraho iyo layidi cyangwa se uwo munsi mukuru buri mwaka buri mwaka, nubwo yagaragaye ariko Uwisilamu ntabwo bwigeze butubwira ngo tuyikoreshe mu kuba twakoramo ibada, icyo gihe uzakora ibyo ngibyo azaba akoze bid'a. Icya kabiri an yakuna al'amala muwafiqan lishari'ati fil jins. Icyo gikorwa ugiye gukora ubwacyo imiterere yacyo kigomba kuba gihuye neza neza n'icyo Uwisilamu bwatweretse, n'ibyo Uwisilamu bwatweretse. Falaw ta'abbada lillahi ibadatan lam yushra' jinsuha fahiya ghayr maqbula. Umuntu aramutse akoze ibada ariko imiterere y'iyo ibada ntabwo yigeze igaragazwa mu Uwisilamu. Umuntu akoze ibada ariko uburyo ki iyo ibada iteye mu Uwisilamu ntabwo byigeze bigaragara mu Uwisilamu, ubwo iyo ngiyo izahita yitwa bid'a. Izahita yitwa bid'a. Dufate nk'urugero kubaga mu Uwisilamu biremewe, siko bimeze? Gutanga ku munsi w'ilayidi biremewe. Urabona gute umuntu aramutse atambye ishevare wenda mathalan ifarasi, agatamba ifarasi, gutamba biremewe mu Uwisilamu kandi na dalili zitugaragariza gutamba mu Uwisilamu zirahari. Ariko umuntu kulayidi aramutse atambye ifarasi cyangwa se agatamba inkoko, ese uwo nguwo ntiyaba akoze bid'a? Azaba akoze bid'a. Ni ukuvuga ngo aha ngaha bishatse kudusobanura yuko ibada uzajya gukora
uzitondere n'imiterere yayo kuko nujya kwikora ukayikora nabi uzaba ukoze bida. Ese nitwemere gukora afikar za buri munsi baramaze twerekana kuvuga subhanallah alhamdulillah gusingiza Allah ibyo ngibyo turabyemerewe. Imiterere rero yo gusingiza Allah, imiterere yo gukora ibada cyangwa se gukora izo afikari niba ihabanye n'uwisilamu icyo gihe bizahita byitwa bida. Nk'ibyo tujya tubona kenshi abantu bagahamagarana bakajya mu byicaro ngo bagiye kujya gukora afikari. Ese izo afikari zitwa gutyo guhamagarana mu buwisilamu zirahe? Birasa nk'ibyo mu buwisilamu nk'ibiri mu buwisilamu nidusanga bitarimo ubwiyongere ahita yitwa bida. Hari ukuntu abantu bajya mu byicaro byiza nk'iki ngiki turimo cyo kwibukiranya ku magambo y'iteka Allah subhanahu wa ta'ala, ibyicaro byajya gusozwa bakahita babigenera umwanya w'umwihariko wo gusomamo idua iremereye cyane ku buryo abantu barabahindurira ibyicaro babwira bati nimwicare muri buno buryo, nimwifate muri buno buryo, cyangwa se wenda mwigengesere muri buno buryo. Gusoma idua mu Islamu birahari, siko bimeze? Hanyuma imiterere y'iyo dua mu Islamu irahari? Ntayo. Ubwo icyo gihe iyo dua irahita yitwa cyangwa se ibyo bintu birahita byitwa bida. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu, an yakuna al-amala muwafiqan lish-shari'ati fil qadr. Hanyuma rero igikorwa ugiye gukora ingano yacyo igomba kuba ingana neza neza nibyo twazaniwe n'uwisilamu. Neza neza nibyo twazaniwe n'uwisilamu. Nko kuba umuntu ashobora kuba Rasul sallallahu alayhi wa sallam ntabwo yigeze atawaza kuri buri rugingo ngo arenze inshuro eshatu. Yatawazaga gatatu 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 cyangwa se kabiri kabiri cyangwa se rimwe rimwe. Ni ukuvuga ngo wowe ugiye gutawaza kuri buri rugingo ugatawaza inshuro enye enye enye, icyo gihe urabuzanye bida mu Uwisilamu. Ni ukuvuga ngo n'igikorwa ugiye gukora reba ingano yacyo. Rasul aratubwira ati abasore batugaragariza yuko Rasul iyo amaraga gusari yakoraga zikar akavuga ati subhanallah inshuro 33, alhamdulillah inshuro 33, Allahu akbar inshuro 33. Hanyuma nujya kuzana ibirenze waho ngaho ubwo urabuzanye bida. Sinzi niba biri kumvikana. Ni ukuvuga ngo n'igikorwa ugiye gukora ingano yacyo igomba kuba ingana neza neza n'ibyo twazaniwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Raka dusari kuri salatu dhuhri ni zingahe? Nenye. Nuzani ya gatanu urabuzanye igihimbano. Nko kubabwira abayisilamu uti murabona gute uyu munsi tuzamuye imani tugasarira ka esheshatu kuri dhuhri, ubwo icyo kirahita cyitwa igiki? Igihimbano. Ni ukuvuga ngo rero n'igikorwa ugiye gukora reba ingano yacyo. Ese kirangana nk'icyo Rasul yatweretse? Kirangana nk'icyo basaba batweretse? Icyo ngicyo ni icya gatatu. Rabi'an, icya kane, an yakuna al-amala muwafiqan lish-shari'ati fi kayfiyyah. Iki nacyo tugeze kuvuga ikimeze nkacyo. Imiterere y'icyo gikorwa ugiye gukora uburyo gisa bigomba kuba bingana cyangwa se bigomba kuba bisa nk'ibyo twazaniwe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ahangaha twatanga urugero, law anna rajulan salla wa sajada qabla an yarka' fa salatuhu batila. Dufate nk'urugero umwisilamu ari gusali mbere yuko ajya kuri ruku' Allahu akbar, akajya kuri ruku' abanje kujya kuri sujudi, hanyuma yava kuri sujudi kugira ngo yicare nabwo ahise ahaguruka ahise ajya kuri ruku'. Ni ukuvuga ngo hari ibintu acuritse mu swala. Icyo gihe azabazanye igihimbano mu Uwisilamu, azabazanye igihimbano mu Uwisilamu. Iki gihe twize kuvuga ikimeze nkacyo. Wa khamisan, icya gatanu, an yakuna al-amala muwafiqan lish-shari'ati fi zaman. Hanyuma n'igikorwa ugiye gukora ugiye kwitirira Uwisilamu kigomba kuba igihe ugiye kugikoramo, igihe ugiye gukoramo icyo gikorwa gihuye n'igihe Rasul sallallahu alayhi wa sallam yakozemo icyo gikorwa. Turafata urugero, law dhaha qabla salati al-eid, iyo tugiye gusari al-eid, eid al-adha, turabanza tugasari hanyuma tugataha tukajya gutamba igitambo, siko bimeze? Hanyuma uwatamba mbere yuko ajya gusari uwo ngo azaba akoze bida. Uwatamba mbere yuko ajya gusari azaba akoze bida. Rasul aratubwira ngo amasaha salatu dhuhri ateye gutya ateye gutya, uwasari imbere y'ayo masaha azaba akoze bida. Abiri kumvikana? Bityo rero n'igihe tugomba gukoramo icyo gikorwa kigomba ari kuba ari igihe gihuye neza neza n'ibyo twazaniwe n'intumwa yacu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Icya gatandatu nacyo cya nyuma mu byo ugomba kwitondera mu gikorwa, an yakuna al-amala muwafiqan lish-shari'ati fil makan, igikorwa ugiye gukora naho ugiye kugikorera ujye uhitondera.
nawe ugiye kugikorera ujye uhitondera gishobora kuba ari igikorwa ubuyisilamu bwatugaragarije ko tugomba kugikora burangije buratubwira ngo nimujya kugikora muzagikorera ahantu runaka wowe ujya kugikora hatari hariya ushobora kuba wakora bida dufate nk'urugero i'tikaf ikorerwa mu musigiti i'tikaf ikorerwa mu musigiti siko bimeze hanyuma wakora i'tikaf wenda ku kazi ke wakora i'tikaf mu rugo iwe wakora i'tikaf muri bisi wenda ari muri bisi akavuga ati misenuye i'tikaf kugeza aho ndi bugendere aho ndi bugerere uwo ngo azabakoze bida ibi bintu ko ari bitandatu uzabyitondere mu gikorwa cyawe ubanze urebe imiterere y'icyo gikorwa ubanze urebe igihe cy'icyo gikorwa ubanze urebe ingano y'icyo gikorwa inganite ubanze unarebe ishusho y'icyo gikorwa uko imeze bityo rero ibi byose biratugaragariza kwitonda ku muislamu kugira ngo ataza kuza kugwa muri bid'a hanyuma ari ikibazo dukunze kugira ko izi bid'a zimwe na zimwe tuzijyanwamo nabo tubona yuko bakagombye kutuyobora mu muislamu bwiza bamwe na bamwe tubafata nk'abamenyi bacu tuzabigenze gute kugiti cyanjye byo njye ntabwo ndabifata nk'igitangaza kubona umumenyi wa kiislam ashobora kuba yakora bida impamvu nabifata nk'igitangaza ni iyi bamwe mu batubanjirije mu byiza aravuga ati man ibtada'a shay'an fil islam faqad za'ama anna muhammadan khana ar-risala uzazana igihimbano mu islam azabahamije yuko inwe imana muhammad sallallahu alaihi wasallam yahemutse mu kutugezaho ubutumwa no kuvuga ngo ni nkaho uzanye ikintu uvuga uti rasul iki ngiki yaraduhemukiye kuba tarakituzaniye ni nko kuvuga uti rasul yahemukiye ubutumwa bwa Allah ntabwo yujuje kubuzana ntabwo yigeze abwuzuza ngiye ndamutse nkubwiye ningira kwa runaka umumbwira amagambo abiri umubwira uti assalamu alaikum wa rahmatullahi urekeraho ngaho no kuvuga ngo nujya kongeraho wa barakatu uhura umpemukiye sinigeze nkubwira ngo uyijyane wowe rasul yarakubwiye ngo abayisilamu bagezeho ko azkari za nyuma y'iswala ziteye gutya ziteye gutya ziteye gutya wowe kubw'amarangamutima yawe uramuhemukiye rasul wongeyeho ibindi suzaba umuhemukiye avanye muislam ubwo se umuntu uhemukira rasul utinya ko urakeka ko wowe yatinya kuguhemukira akabikujyana umuntu utagira ubwoba bwo guhemukira inwa muhammad sallallahu alaihi wasallam wowe urinde kuri we kuburyo yatinya kuguhemukira urumva ufite imbaraga zingana iki ku buryo we yatinya kuguhemukira ima ashingiye ku nyungu ze arabishakamo amafaranga cyangwa se arabishakamo urukundo mu bana abantu bamukunde ni umuntu ukora ibada nyinshi ni umuntu usoma amadua menshi ni umuntu ukora zikari nyinshi cyane mu bayisilamu ubwo bwinshi bwazo bugatuma abantu bamukunda cyangwa se akaba yabishakamo amarongo umuntu udatinya guhemukira idini ya Allah subhanahu wa ta'ala ukeka ko waba urinde ku buryo yatinya kuguhemukira nimwumve ibyo Allah yabwiye rasulullah sallallahu alaihi wasallam yambwiye ati walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil surat al-haqa Allah yabwiye intumwa y'imana yambwiye ati walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil uyu muhammad mubona iyo aza kuza kwibeshya akagira ibyo atubeshyera abeshyera Allah iyo aza kuza kwibeshya akabeshyera Allah subhanahu wa ta'ala Allah ati la akhadhna minhu bil yamin rasulun ngo Allah yari kumufata n'imbaraga thumma laqata'na minhu al-watil ngo Allah yari gufata imitsi ijyana amaraso ku mutima we akayica rasul iyo yibeshya akagira ibyo abeshyera Allah subhanahu wa ta'ala Allah yari kumufata akamukomeza agafata imitsi imitsi igaburira amaraso ku mutima wa rasul Allah akayica akayica agagura ibi bishatse kukwereka kuko na rasul nabwo yari igengeseraga kugira ngo atazane ikintu gishyashya mu buyisilamu hanyuma dufite abantu hano haba mu gihugu cyacu cyangwa se hanze y'igihugu batuzanira ibintu bishyashya ese umuntu utinya utinyuka gukora ibyo rasul yatinye gukora urumva ko wowe atanatinya kuba yabikujyanamo kubikujyanamo biroroshye bityo rero iki ntabwo cyakagombye kuba ikibazo kumubona abikora ahubwo bizabe ikibazo wo ku giti cyawe kwibaza ngo kuki arimo aratinyuka gukora ibintu rasul atigeze akora muvandimwe nagira ngo nkubaze kano kanya tekereza uramutse ubaze gukora igikorwa baba bakikujyanyemo cyangwa se wamaze kugikora rasul akaguhagarara imbere akakubaza ati ese uku nguku niko nakwigishije ngo ujye ubikora wamusubiza iki dore ikindi kibazo sasa rasul yigeze kubwira umwe mu basaba arambwira ati nsomera Quran umusoba arambwira ati ni gute nagusomera Quran kandi ariyo yamanukiye ya rasul Allah rasul arambwira ati fa inni uhibbu an asma'ahu min ghayri mukuri i Qur'an iri gusomwa n'undi utari njyewe biranezeza biranshimisha
umusoba atangira gusoma suratu nisa arasoma agira kuri aya iremereye ngo rasuli yarayumvishe agira ubwoba mpakararira iragira iti fakaifa idha ji'ina min kulli ummatin bishahid Allah yabajije rasuli aramugira ati urabibona gute buri umma tugiye tuyizana ifite umuhamya uje guhamya ibyayo waji'ina bika ala haulai shahida hanyuma kuri umma yawe nawe tukakuzana nk'umuhamya reba rasuli kuza guhamya yuko yatugejejeho ubutumwa bwuzuye butunganye harimo abamuhimbiye muri umma azabisobanura gute imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala azahagara gute imbere ya Allah ajya kureba kubwira ati wowe nakwigishije gutya gutya ndabigusigira urangije uzanamo ibintu bishyashya mu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala Islam ntabwo ari dini ya Rasul ni dini yande ya Allah subhanahu wa ta'ala hanyuma iyi dini ya Allah niyo nge nawe turi gukiniramo tuzanamo ibishyashya ngo turabibona ko ari byiza ngo turabona ko ntacyo bitwaye mu Islam wallahi nitwitonde ibintu byari gushyira mu kaga Rasul sallallahu alayhi wa sallam bavandimwe nitubyitondere ntihazagira uzaza gushuke ntihazagira uzaza yitwaza icyubahiro afite imbere yawe ntihazagira uzaza yitwaza uwo ari imbere yawe akujyanye mu byakoreka mu byakoreka imani yawe ibyo rero tubyitondera bavandimwe b'Islam bityo rero hari bimwe mu bibi bishobora kuba byaboneka muri izi bida hari umwe mu baswaba b'imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yabajije mugenzi waramubaza ati aina tuhrim ugiye gucya gukora umra nimba ari umra yari agiye gukora cyangwa se ni hijja nabaza ati ese ihram urayambarira he cyangwa se ni he uri buze kuza gufatira niya y'iyo umra undi arangije arambwira ati ndajya gufatira ihram ku musigiti ahari imva y'intumwa y'imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ubusanzwe abantu bavuye mu mujyi wa Madina bari kujya mu mujyi wa Makka gukora umra hari ahantu bafatira iniya cyangwa se bambarira ihram ni mu nkengero z'ubutaka butagatifu bw'umujyi wa Madina mu mujyi wa Madina harimo ubutaka butagatifu ntabwo bisobanuye ngo umujyi wose wa Madina ni ubutaka butagatifu hoya ahubwo mu mujyi wa Madina wose harimo ahantu hitwa ubutaka butagatifu ari nabwo ubutaka Masihi Dajjal atazigera kandagiramo ni nk'uko kano kanya nakubwira nti uri muri Kigali aka kanya ariko ntabwo uri Nyamirambo harahuri ugere winjira i Nyamirambo witwa kuri Nyamirambo n'uwasohoka ntabwo uri Nyamirambo hamwe no kuri buri i Kigali ni nk'uko mu mujyi wa Madina hari uwaba ari mu mujyi wa Madina ariko ntabwo aba ari mu butaka butagatifu kugeza ubwo ari bubwinjiremo rero ubwo butaka butagatifu iyo urenze uri kugana mu mujyi wa Makka mu nkengero z'ubwo butaka butagatifu nibwo ufata iniya hanyuma uyu mugabo arangije abwira umusoba mugenzi we aramye ati ngenda ajya gufatira iniya ku musigiti w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam uyu musaba arangije arambwira ati ibyo bintu wirinde kubikora utazi ukagwa mu kigeragezo gikomeye cyane ukaba wanagwa mu bihano by'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala arambwira ati ni gute ko njyewe mbikoze kugira ngo nongere gato urugendo ni ukuvuga ngo nse nkusubira inyuma gato kugira ngo nongere ku rugendo ahangaha umusaba arambwira ati uri kwiyumva ute kuba ugiye kongera mu Isilamu ibyo intumwa y'Imana itigeze yongeramo buri gihe yafatiraga ahangaha iniya iranatubwira ngo natwe dufatire ahangaha iniya ukaba wagwa muri fitina Allah muri Qur'an aratubwira ati falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi babandi bigometse ku tegeko rya Allah n'intumwa ya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bitonde bigengesere an yusibahum fitna kuba bashobora kuba bagwa mu bigeragezo bikomeye aw yusibahum adhabun alim cyangwa se bakaba bahura n'ibihano biremereye ni ukuvuga ngo kongera mu Bisilamu kazana bida nyuma yaho arakurikiraho igihano gikomeye hadithi ngiye gusozerezaho intumwa y'Imana iratubwira iti iyyakum wa muhadathatul umur ibintu byose byitwa bishyashya mu byitondere fa inna kulla bid'atin dalala intumwa y'Imana yavuze muri rusange ngo ibihimbano byose mu dini dalala ni ubuyobe ntabwo yigeze irobanura ngo iki n'iki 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 oya yavuze ngo byose ni ubuyobe bityo rero byose tubyirinde nubyo byatuzanirwa nabo tubona ko bakomeye kuri twebwe imbere yacu tubyirinde tubigendere kure ndumva rero twasozereza ahangaha kuri bida twavuga byinshi kugeza ejo wenda mu somo ry'ubutaha dushobora kongeramo ibindi ariko icyo nagira ngo dusobanukirwe ahangaha duhagarare ku Buyisilamu bwacu dushikame ku Buyisilamu bwacu kabone nubwo yakitwa shekhe akaza akakubwira ikintu narabibabwiye usomo ry'ubushize uzamusabe dalil kuri ibada za guha icyizere umufitiye ugishyize gato ku ruhande
yishyize gato ku ruhande n'imbaraga umubonamo uzishyize gato سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Sound